Ahitwa Mongolia niho hagaragara abagore n'abakobwa bakora akazi ko kwicuruza muri uyu mujyi wa Kabarondo uri mu ikomeye mu karere ka Kayonza. Twegereye bamwe mu bakora aka kazi k'uburaya, batugaragariza impamvu zitandukanye zatumye bisanga muri aka kazi aha Mongolia. Ngewe kugira ngo njye kuba indaya nabaga mu rugo, ariko kuva mu rugo byatewe no kuba mu rugo ubundi ni hariya Rusera, ariko kugira ngo mve mu rugo byatewe nko kubona ko ubuzima bwari bwanze, mpitamo kuza kwicuruza. Ubwo iyo mbonye amafaranga umuntu nk'2000, ko amafaranga yabuze, ugize Imana hari igihe uyahabwa n'umuntu umwe, ubwo ubuzima bugakomeza. Akazi kanjye nyine ni umwuga w'uburaya. Nkora gute nyine? Iyo nabonye umugabo ashaka kumubaza akampa amafaranga, naba namubuze nyine ubwo nkabwirirwa, nkaba naburara. Ubu tuvugana njye nagiye mu kazi k'uburaya nakishimiye biriya akazi ko mu rugo. Bitewe n'ingorane bahurira nazo mu kazi k'uburaya, ntawifuza kubugumamo, ari nayo mpamvu basaba leta kubafasha bakareba ikindi bakora kitari uburaya. Baradukubita ku munsi, uwo muhuye akakubangamira, akakwambura, bigateza umutekano umwe w'umudugudu. Nk'ubu ngubu ngewe nayaguye, ni intambara pe, ni intambara ikomeye cyane. Ni uko nabona akazi nkava mu buraya, ngatera imbere nk'abandi. Haba ari ako kudoda ntagakora. Gukora akazi k'uburaya butewe kugira ngo abone uko abaho, ariko tubonye ubushobozi bumwe muri twe uburaya twabureka. Nko ku giti cyanjye njyewe mbonye nk'ibishoro, akazi k'uburaya nakareka. Abatuye aha Mongolia baduhaye amakuru ariko bagatinya gufatwa amajwi ndetse n'amashusho, bahamya ko abakora ubwo buraya aribo ntandaro yo kuba hahora umutekano muke. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabarondo, Kagabo Jean Paul, avuga ko hasanzweho gahunda yo guhuriza ababicuruza kwa muganga, ku buryo bagiye kubaganiriza, maze ukeneye ubufasha bwatuma azibukira uyu mwuga bakabumuha. Mbere nk'uko tugira gahunda yabo tubahuriza kwa muganga, tugira gahunda yabo baza guhura umunsi wabo bajya guhura kwa muganga. Umunsi bahuriye kwa muganga tuzabegera, tuganire ku bijyanye n'imishinga bateza imbere, twumve noneho n'ibihari bishobora gukorwa n'ababishaka. Iyo babonetse bakeya bashobora kumotiva abandi cyangwa bashobora kubwira abandi, gukangurira abandi, bakaba bagira gute babyinjiramo. Abakobwa b'imyuga urumva akenshi bari abakobwa, tukaba twabahuza n'abafatanyabikorwa, akamwishyura wenda nko kudoda, akamushakira imashini. Icyo gihe urumva iyo babishyizemo uruhare bo babishaka, twabahuguye, tutabibashyizemo ku ngufu. Guca indaya aha Mongolia kimwe no mu yindi mijyi hirya no hino mu gihugu bisa nk'aho byananiranye, bitewe n'uko nta tegeko rihana uwicuruje mu gihe arengeje imyaka 18. Ikirenze kuri ibyo ni uko ahari indaya hari naho usanga hari ibiyobyabwenge ndetse n'ubusinzi bukabije, ibi byose bikabangamira ituze rya rubanda. Kamarade Uwizeye mu mujyi wa Kabarondo wo mu karere ka Kayonza.